Bakunzi ba filime nyarwanda, nyuma y'uko Kigali Youth Talent bateguriye filime zagiye zikundwa nka Ibara ry'Urukundo, Amazi yabike, mabuja. Agahinda k'Umwana, noneho ikuzane filime y'akataraboneka yitwa Intimba y'Imfubyi. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Serine wabyariye iwabo, afata umwanzuro wo kujya i Kigali gushaka amaronko. None imyaka 10 irashize, none aragarutse. Mami, hey! Ese indaya niko ziteye? Ni uko nguko usigaye umeze? Mariseri, seri, seri! Serine bamwimye umwana we. Mami, uramumpa cyangwa ntabwo umumpa? Mpita mu mutima nkurye. Urampa umwana wanjye cyangwa ntabwo umumpa? Mbega umubyeyi utagira umutima! Birangiye ahaye papa Serine gatanya kugira ngo inyungu zose azikubire. Umubyeyi nka papa wanjye, nka se wa Serine, nka sekuru w'uriya mwana, urahunga. None se ko ubucamanza bwadutandukanije, umwe akajya iwe, undi akajya iwe, iwe se sinjya mpajya nshaka uwo mwana akamumpisha? Serine afashe umwanzuro mubi wo kujya mu bapfumu kugira ngo abashe kubona umwana we, ariko ntazi yuko umupfumu afite gahunda yo gutamba umwana we. Wakabonye, wakabonye! Yego, yego, yego. Ehehe! Egera hano. Ese Bwenge namenye yuko Serine ari mama we, bizagenda bite? Ese mama Serine we ni izihe nyungu yaba akurikiye kuri Bwenge? Mvugishijwe. Uyu mupfumu we ibye bizagenda bite? Kurikirana filime igushe kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Kigali Youth Talent. Manuka muri comment twayipininze, ni comment ya mbere, ukike, ukore subscribe, ubundi uryoherwe. Episode ya mbere yahageze, Intimba y'Imfubyi. Uvugisha uriya mugore wawe ngo ni mama Hano Serine. gatuye ntabwo Mumpe umwana wanjye, kuko atari ibyo ngibyo. Ariko Daddy! Nubwo utabona mvuga, amarangamutima arabikwereka. Guma ku isezerano nagiranye na Anita wanjye. Bamukumbuye, bamukumbuye. Nubwo utabona vuga, amarangamutima arabikwereka. Guma ku isezerano nagiranye nawe mbere wanjye. Ndumva ngukumbuye, ndumva ngukumbuye. Inzira y'umusaraba, inzira y'umusaraba ni ndende, oh, ni Nubwo utabona mvuga, amarangamutima arabikwereka. Guma ku isezerano nagiranye na Anita wanjye. Bamukumbuye. Emi, Mana ishobora byose, Emi, Mana yanjye, Emi, muganga tugeze mu rugo, akaboko. None se aka kaboko ariko ko ni kazima? Ko ni kazima uretse hano? Kazima ni ako ngako, nako ni kazima uretse mfite uruguma. Reka rero noneho turebe ukuntu tujya mu rugo, urumva? Gusa banza nanjye nari ndi hafi kuhagera pe. Sha umva, wari uri hafi pe. Mfite intege, sinzi niba ndi bushobore kugenda kamera. Sha uragerageza kabisa aka kaboko kawe. Imana itumye nyura muri iyi nzira, ntabwo natekerezaga rwose ko nakubona pe. Ese wari urahagana baho? Nakora kukubwira. Inkuru ndende, inkuru ndende. Mana wese akora, Mana nguhaye icyubahiro, Mana ndagushimiye, ndagushimiye. Umutima arabikwereka, guma ku isezerano nagiranye nawe mbere wanjye, ndumva ngukumbuye, ndumva ngukumbuye. Yes, Emile akaba arabonetse, Emile akaba aragarutse, twese tutazi ngo avuye he. Twari twaramuhebye twese tuzi neza yuko yapfuye, yamaze gupfa, kuko neza mwese turabizi neza yuko uno mu diaspora yavugaga neza yuko yamaze kumwica, yamaze kumurasa. Kugeza na zino saha twese twari tuzi neza yuko yamurashe. Hanyuma kandi si n'ibyo gusa, na Anita ubwe nawe arabizi neza yuko Emile yamaze gupfa. None tayari kugeza izi saha mwese murabibonye neza yuko yamaze kuba yagaruka ibuzima. Twese turabibonye arimo kuza acumbagira cyane, ahita aryama hasi. Yari arimo kuza agana he? Arimo kugana mu rugo. Ibyo ari byo byose, uko byagenda kose, wamera nabi utamera nabi, ariko ubuzima iyo bwongeye kugaruka cyangwa se ukongera gutekereza kabiri, ntago iwanyu wahibagirwa uko byagenda kose. Aha ngaha rero Emile nta kindi yahise amara kuza, gusa agiye kudutekereza, ntabwo turamenya ese ni ibiki byamubaye, kuko niba baramurashe se bamurashe hehe, cyangwa se kubera iki atapfuye, araza kutubwira byose. Mwabonye neza yuko kamarade nawe yari arimo kwigendera, agendera atembera bisanzwe, anyura ahantu, amaze kunyura ahantu abona ahantu Emile yaryamye, yaryamye rwose yabuze imbaraga zo kubasha guhaguruka kuba yakomeza kugenda ngo agane mu rugo. Aha ngaha rero niho yahise abibona, yumva biramutunguye cyane, ahita agenda yirukanka cyane ajya gutabara Emile kugira ngo arebe ko yamugeza he mu rugo, hanyuma ibikurikiye byose nyine bakazagenda bamimenya icyo gukora. Aha ngaha natwe ubu kugeza isaha ntabwo turamenya ese koko Emile yaba koko yarafashwe nande, yaba yarajyanywe nande, yaba yarishwe cyangwa ntiyishwe, se yakorewe nabi. Turaza kumenya byose ubuzima bwe nyuma y'uko amaze gutekana, bamaze kumugeza mu rugo. Aha ngaha rero bari kumugeza mu rugo, barimo kumujyana mu rugo, mwabibonye neza yuko kamarade yahise abona undi muntu tutazi uwo ari we neza, tutaramenya. Sinzi niba mwe mwamenye uwo ari we, ariko uwamenye uwo ari we andike muri comment atubwire ese uyu no mugabo ninde bahise bitsimba, bakitsimba ku ruhande, bakihisha ku buryo atabasha kubabona. Yari arimo kwitembera bisanzwe, arimo guturuka ibyo ari byose hari yari arimo guturuka n'ubundi kwa Emile. Aha ngaha rero dutegereje kumenya ese koko noneho nyuma y'uko kamarade amaze kubona yuko Emile agihumeka umwuka w'abazima, biraza kugenda bite? Ese Emile aribaza Anita we agihari cyangwa ntagihari? Ese Emile araza kuvuga iki cyangwa se araza gukora iki kuri Anita kugira ngo arebe niba ashobora kuba yagira iki abikoraho? Ku rundi ruhande kandi twabonye neza yuko Isimbi ahari ntago yorohewe, Isimbi ahari ntago yorohewe kubera ko yajyanywe n'ikigabo, none ikigabo rwose kirimo kirifuza yuko gishobora kugira iki, gishobora kuba cyamujyana kikajya. Kwimwitwarira, kikajya kimwitwarira, kikajya kimukoresha ibyo gishatse ibyo ari byo byose, kuko nk'uko mwabibonye neza, actually mu by'ukuri Isimbi yafashwe n'abavandimwe, azi neza yuko abavandimwe bagiye kumufasha kureba uburyo yatangira ubuzima bwe atari kumwe n'ababyeyi be, kuko ababyeyi be bari baramumwirukanye, atabasha kuba yagira iki, yaguma kubana nabo agifite umwana, kuko bo bashakaga neza yuko Isimbi agomba gutanga umwana. Ariko Isimbi yaratsimbye, twese turabizi neza yuko Isimbi yaratsembara, aravuga ati: "Sinshobora gutandukana n'umwana wanjye uko byagenda kose, ahubwo byaruta nkatandukana namwe, nkajya gushaka ubuzima bwanjye, nkajya kwirera umwana wanjye, kandi ndabizi neza yuko nzamurera kandi nkamurera neza, akabasha kubaho neza kandi yishimye turi kumwe, ari kumwe na mama we, nanjye ndi kureba umwana wanjye." Aha ngaha rero yahise agenda ajya kuba kuri bariya bavandimwe, umugore ufite na murumuna we. Ariko nk'uko mwabibonye neza yuko umugore afite ikigabo rwose, kiriya kigabo kandi twese turabizi neza yuko cyari igikozi cyande, cyari igikoze cya Rugema, kuko Rugema niwe wagikoreshaga arimo kugira iki, arimo kujya guhangana na mama Iribagiza epfiriya, ashaka guhangana na buri umwe wese ushaka kugira iki, kumenya amakuru ajyanye na Iribagiza, aho bafataga bya kamarade birimo kujya gushaka nyine amakuru yose. Aha ngaha rero twese turabizi neza yuko nyuma y'uko uno mugabo amaze kubona Isimbi, nta kindi ashaka. Duheruka avuga neza yuko uriya mukobwa amusabwa, uriya mukobwa amushaka kumujyana, uti n'ubundi ntabwo ari njyewe wamuzanye, niwe wizanye. So ngo rero nta kindi nshobora gukora. Aha ngaha rero umugore we nawe sinzi uruhande wenda ahagazeho, gusa umugore arimo kwinginga uti: "Uriya mwana wamubabariye ko rwose ntacyo abaye, kandi ari mu buzima butamworoheye, arimo gushaka kureba uburyo ki yatangira ubuzima bwe." Aha ngaha rero niho umugabo yahise avuga ati: "Reka ibyo ngibyo ngewe simbyitayeho, icy'ingenzi ni uko ngomba kugira icyo namukoraho, kuko ntabwo ari ngewe wigeze ugira iki muza. Turabona uriya mwana ukuntu ari mwiza cyane." Mbese yaramubonye yumva nyine aramukurashingiye cyangwa se amugiriye irari. Aha ngaha rero sinzi uburyo uno mugabo wenda yarabanyemo n'umugore we, kuko umugore we urumva ko we ntacyo bimubwiye, nta n'ubwo babimuteye, ahubwo icyo arimo gushaka kuvuga ni ukumubwira ngo uriya mwana wamubabariye ukamureka rwose, tukabasha kumufashiriza aha ngaha, ko nawe akeneye gutangira ubuzima bwe, akabasha no kurera umwana we. Ariko aha ngaha kugeza isaha ntago babasha kumvikana. Rero muri iyi minsi Isimbi ari kutubwira neza yuko yumva mu mutima atameze neza, yumva ari kurara arota, akarota ibintu bibi cyane, no kuba yicaye aricara akumva nyine atamerewe neza mu mutima, akumva nyine ari kubaho mu buzima budasanzwe. Gusa dutegereje kumenya ese koko ni iki kirimo kubimutera. Nawe ubwe arimo aribaza impamvu nyine yumva atameze neza, yumva ameze bidasanzwe nyine nk'uko yari ameze. Mbese arumva hari ikintu gikomeye cyane gishobora kuba kiri kuba kitari cyiza. Aha ngaha rero ari kwibaza nimba ari mu rugo koko iwe ku babyeyi be batameze neza, nimba ari iki. Aha ngaha kugeza na isaha arimo aribaza icyo ari cyo, ariko nta kindi, twese turabizi neza yuko uriya mugabo arimo kumugambanira cyane, usibye ko n'uyu mugore nawe atabasha kumubwira wenda ngo abe yamugira n'inama, abe yakwigendera, kuko we azi buri kimwe cyose icyo umugabo arimo kugira iki, kugambana kuri Isimbi. So, Isimbi we rero kugeza izi saha ntabwo aramenya ese koko ni iki bari kumutekera, ni iki rwose bamurindiriye, bashaka kugira iki, kumukoraho. Aha ngaha rero dutegereje kumenya ese koko noneho namara kubimenya bizagenda bitazahaguma, cyangwa azahita yigendera, cyangwa ntazabimenya ahubwo azisanga bamaze kugira iki, kumufata banamujyanye. Kuko ngewe icyo ndi gukeka ni uko runo rugabo rushobora kuba rugenda rwenda kugira iki, kumufata rukamujyana, hanyuma rukajya rumugira iki, rumukorera ibintu bibi cyane, rukaba rwanamufata ku ngufu, ntawamenya, kuko nabonye ruriya rugabo rumeze nabi nk'uko mwese mwabibonye. Guys, rero reka nongere mbibutse, nimba mudushyigikiye kandi mudukunda, mukore subscribe, kandi numara gukora subscribe ukore kuri ako kazogera, kugira ngo buri episode yose dushize hano ujye ubasha guhita uyibona, uyibone mu ba mbere, ku isegonda rya mbere, nta n'umwe uyigutaza. Si ibyo gusa kandi, mwongere mwandike no muri comment, muduhe ibitekerezo kuko mubasha kubona ino filime. Ese koko? Iyi episode murayikunze cyane cyangwa ntabwo murimo kuyikunda, mugereranyije n'izageze iki n'izarangiye, uko barimo kugenda bazikina? Mwese murabitubwira, hanyuma muduhe n'ibitekerezo, mutugire n'inama. Ese koko murabona muri ubu buryo turimo kuyikoramo aribwo bwiza cyangwa si bwiza? Muraza kuduha ibitekerezo kuri buri kimwe cyose kugira ngo tubashe kugira iki? Gutera imbere. Yego, kugira ngo rero noneho inkunga yanyu ibashe kuba yuzuye. Si ibyo gusa, murandikora no kuri like. Nimumara gukora like na comment, then musharinge no muri social media zanyu mukoresha, kugira ngo tubashe kugira iki? Kujya kure kandi twaguke nk'uko buri umwe wese abyifuza. Yego rero, reka mbasezere, mbifurize ishya n'ihirwe aho uri muri hose mu bice bigiye bitandukanye. Dusubire ku zindi episode. Ciao ciao.